Iyi ni Ingaraje Sport TV nkuko twabibemereye kandi twabibasezeranyije inshuro nyinshi cyane. Tuje twese cyangwa se nje wese cyangwa se Ingarije yose mu kiganiro cyangwa se mu biganiro tuzakomeza kugenda dukorana, tugenda tuganira kugira ngo Ingaraje Sport TV tuyizamure, tuyishyire ku rwego ibasha kuba yakora nk'iby'izindi zose zikora. Ingaraje Sport TV nabisobanuye kenshi, ariko wenda kugira ngo byorohere reka tubisobanure gatoya. Nge nitwa Mugwiza Jerry, mumaze kumenyera ku mbuga zitandukanye, ariko mba mpari, ntago mba mpari nka Mugwiza Jerry gusa, mba mpari nka Ingara Creative Arts. Ingara Creative Arts rero, ingaro ubwabyo, ijambo ingara bisobanura ikintu kigari cyangwa se kigara, nyine kugara, ingara z'iminyinya. Hano rero tuba tugenda tureba ku bintu byinshi bitandukanye dukora. Ni Creative Arts, aho dukora ubugeni, ntago ari ubugeni mberajisho, zindi nzavuga ko ari ubugeni mbera buzima, kuko twebwe twinjira cyane mu bintu bijyanye n'ubuzima, kuko ni arts, ariko navuga ko ni arts nubwo itari yitabwaho cyane cyangwa ikaba itazwi cyane. Ni arts ihatse izindi zose, ni arts zihatse izindi zose. Hamwe tuvuga tuti hari ubugeni mberajisho, hari ubugeni mberamatwi, abantu bakabyina, abantu bagashayaya, abantu bagashushanya se, abantu bagakora imitako itandukanye, abantu bagataka nyine, bagakora ubugeni nyine mu buryo butandukanye bwo usanzwe uzi, art usanzwe uzi, ubuhanzi nyine. Ariko ubwo buhanzi bukaba mu by'ukuri bushyigikirwa n'ikindi kintu gikomeye cyane abantu benshi batitaho, ni ubuhanzi bwinjira no mu buzima. Ubuzima hamwe umuntu abaho ubuzima. Twebwe rero ibintu dukora ubishyize mu zindi ndimi babyita naturopathy. Naturopathy akaba ari uburyo ubuzima burindwa, ubuzima bufashwa, ubuzima bugirwa nyambere, umuntu akagira amagara mazima, binyuriye mu mirire, binyuriye mu mitekerereze, ibyunywa, hanyuma bikanyurira nanone mu buryo nyine utegura ibigutunga. Moto yacu ni make your kitchen a pharmacy. Hanyuma nyine ariko tukinjira mu bintu byinshi birimo n'umuco, hamwe tugenda tureba ese ni ibiki uyu munsi tubamo bigatuma ubuzima bwacu bujya mu kaga. Hanyuma ariko ni ibikiro no twagarura mu muco wacu wa Kinyarwanda, ubuzima bwacu bukava mu kaga, ubuzima bwacu bukaba ubuzima bwiza. Bityo na za arts zindi, l'art wenda tuvuge abakomediens barasetsa, l'art de chanter, l'art de musique, abaririmbyi bakaririmba, abashaya bagashaya. Ariko muri byose nta washaya adafite ubuzima bwiza, nta waririmba adafite ubuzima bwiza, nta wabyina n'ibindi byose bitandukanye, nta waboha adafite ubuzima bwiza buzira umuze. Muri urwo rwego rero twebwe dukora, tuvanga ibirungo bitandukanye, tukavanga amavuta. Umuntu uwo nguwo nyine ubyina, wa wundi ubona ni inseko nziza, wa wundi ubona na akanyamuneza ku maso, wa wundi ubona ko afite bonne mine bien importante, afite mbese ameze neza, hakaba hari ahantu byaturutse. Niba nahita inyuma y'amarido yandese handi ubutabonye ibyo yabanje gukora kugira ngo abahagaze gutyo nyine umubona aba afite ubuzima bwiza. Ibyo dukora rero ni art de vivre, cyangwa se living art, art of living. Hamwe nyine umuntu amenya kubaho, ukamenya ubuzima bwawe. Ubundi akenshi na kenshi wenda umuntu yinjiye cyane muri context y'ibyo dukora n'impamvu tubikora, abantu benshi bavura indwara, bakavura indwara, bakadilinga n'indwara. Twe ntago tudilinga n'indwara, twebwe ahubwo tugarura ubuzima, noneho indwara zikavaho. Tugarura ubuzima cyangwa se dushyira ubuzima
ku rwego rutuma indwara ziba zitakiri ngombwa. Ntabwo kugira ngo umuntu agarure ubuzima bimusaba gutakaza ibiro akagenda donc wenda tuvuze kuri obesité ugahita ugabanya ibiro danku ukamanuka bigahita bijya hasi, ahubwo bigende buhoro buhoro. Niyo wabigabanya mu myaka 5 10 ariko bikagenda gahoro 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 gahoro, nkuko n'undi akenshi na kenshi biza gahoro gahoro. Mugwiza rero ni umubyeyi wimenye wisobanukiwe, nyuma mpindura imikorere, mpindura imitekerereze, mpindura imibanire n'abandi bantu, mpindura n'imibanire nanjye bwite, kugira ngo mbashe kugira ibyo mpindura kuri iyi si nkoresheje nyine iyo art nabashije kwigishwa n'Abahinde mu byo bita Ayurvedic medicine. Ibintu nyine nakomeje aho bagenda gusobanurira ibijyanye n'indwara nyine, ariko cyane cyane bakagusobanurira ibijyanye n'ibyo wakoresha kugira ngo indwara ziveho. Ubundi maladie ni iki? Maladie, indwara, maladie ushobora kubisobanura mu buryo butandukanye. Ushobora kuvuga ngo le mal a dit, ikibi cyavuze, ariko nanone ushobora kuvuga ngo le mal à Dieu, nous avons fait du mal à Dieu. Ni ukuvuga ngo hari amahame mbwirizamuco, hari amahame mbwirizamuco, hari amabwiriza, amategeko n'amabwiriza yakagombye kuba akurikizwa, ubu utakurikije noneho hakazaho kurwara nyine. Mal à Dieu, faire le mal à Dieu, cyangwa se iyo tuvuze Dieu nanone muri ubu buvuzi bwacu ntabwo tuba tuvuze yamani bakure yacu ahantu kure umuntu atabasha gukoza intoki, cyangwa se ahantu umuntu atabasha kugeza imitekerereze, ahubwo ni Imana iba muri twe, ba hagati yacu, iba mu byaremwe. Noneho rero ibyo byaremwe iyo twabihemukiye, iyo twabibaniye nabi, birangira nyine bwa buzima burimo kugenda buducika. Twebwe rero icyo twigisha cyangwa se icyo duhora dupointingaho cyangwa se icyo duhora tugaragaza nuko abantu bakwiriye kubaho mu mwuzuro w'imibanire myiza bafitanye n'Imana. Yamana nyine navuze ba hagati yacu, Yamana iba mu byaremwe, uko tubana n'iby'Imana yaturemeye bidukikije, hanyuma ibyo ngibyo byose byamara gufatanyiriza hamwe bikatuzanira kunezerwa no kubaho neza. Uyu munsi rero topic wenda kugira ngo byihute, topic twagira ngo tubanze tugaragaza abo turiwe, kugira ngo tubanze twumvikanishe n'impamvu nyirizina ituma tuvuga hano. Twinjiye rero kuri gahunda zo tugenda tubabwiraho. Hari ikiganiro twakoze tugishyira kuri Ingaraji Sport TV, wanajyaho ukareba ikiganiro twakoze. Twanabasezeranyije yuko tuzagisubukura, ntabwo twahise tugisubukura ku mpamvu zitandukanye, zimwe twagiye tuzibabwira. Ni ikiganiro cyagize abantu benshi babashije kukireba, ariko kizaho n'ibitekerezo byinshi. Cyaje ibitekerezo byinshi, aho abantu benshi cyangwa se bamwe na bamwe badushinjije kutavuga ibintu mu mazina yabyo. Akavuga bati kuki inka mutazihamagara mu mazina yazo? Mu by'ukuri twababwiye yuko ibyo dukora ni umuco nyarwanda, tuzanamo nyine umuco nyarwanda mensiyo, kugira ngo kuko tumaze kubona ko wenda tunafashe no ku rugero duhabwa n'abayobozi bacu, aho bagenda batugaragariza mu madiscours atandukanye, batwereka ko umuco ushobora kuba isoko y'ibisubizo byinshi. Tugenda nyine tubona ko mu byo dushobora gukora, mu byo dushobora kwifashisha, ingara creative arts ikagera ku rwego ruri hejuru cyangwa se rwisumbuye, igakwira nk'uko nyine ijambo ingara ubwabyo bibisobanura. Umuco nawo urimo. Muri uwo muco rero wacu mu by'ukuri wenda wototewe cyane, kandi wenda tukaba ntabwo twafasha kuba warototewe, sibyo? Kuba warapfuye hari aho wapfuye, kuba waraducitse hari aho waducitse, ariko natwe ntabwo twaza mu mujyo wo kuwica kurushaho. Bati rero bati kuki mutavuga ibintu mu mazina yabyo? Ntabwo mu by'ukuri kuvuga ibintu mu mazina yabyo ari umuco nyarwanda.
ntabwo ari umuco nyarwanda nuko nguko nyine bimeze. None se iki kiganiro ntabwo nzi abashobora kukireba. Gishobora kurebwa n'umwana ufite imyaka 10, gishobora kurebwa n'ufite 15, gishobora kurebwa n'umusore w'ingimbi, inkumi, umugabo, umupapa, umumama. Ni ibintu iyo bibaye ngombwa ko bivugwa bivugirwa hiherereye, ntabwo bivugirwa ku karubanda. Iyo bibaye ngombwa ko bivugirwa ku karubanda ubwo haba hari impamvu, ko nanone ntabwo najya hariya ngo blaming ababivuga, ariko bisobanuye ngo twebwe umurongo twihaye, kuko buri kitangazamakuru se cyangwa buri rubuga rugira umurongo rwiha. Twebwe umurongo twihaye nuwo kutabivuga mu mazina, kubera ko tuzi ko hari audience ikunda ibyo ngibyo. Ntabwo twari kuza ngo dufate umurongo waba bivuga mu mazina kandi bafite audience yabo, natwe dufite yacu cyangwa se dufite iyo dushaka gutagetinga. Muri project yose ugiye gukora barakubwira ngo ni bande ushaka ko bazareba ibintu byawe, ni bande ushaka ko bazagura ibintu byawe, ni bande ushaka ko bazitabira ibintu byawe. Mubo rero ngiye nshaka ko bitabira ibintu byanjye n'abantu bumva ko kwiyubaha byiza bya Kinyarwanda ni ukubivuga uzimije. Kuzimiza rero ntazagira ababiduhora rwose. Nuko nguko bimeze. Nimuzanategereze ko Jerry nzaza hano nkavuga ikibyeyi mu mazina yacyo. Ntabwo nzaza hano ngo babwire ngo ingoma ngo koze abakaraza bazivuza ngo noneho mbihindure, nimvuga bakamyi ujye wumva icyo mvuze, nimvuga bakamyi bibigwari ujye wumva icyo mvuze. Ubwo nuko bimeze. Hari abazabidushimira, abatazabidushimira bazajya gushaka aho bashobora kubona ibyo bashaka bivugwa mu mazina. Ako ngako nagira ngo kabanze kabe cleared cyangwa se kabanze gasobanuke. Indimi zaradutwaye ariko nyine nta kundi, kabanze gasobanuke. Hanyuma nikamara gusobanuka twikomerezanyirize, dukomezanye twumvikana ko mu by'ukuri ibintu bijyanye n'igitsina, ibintu bijyanye n'imibanire yahari inyuma mu gikari, ntabwo ari ibintu umuntu aza ngo utangire urekura amagambo gutyo uko ubonye kose. No, ibyo ngibyo ntabwo byaba ari umuco nyarwanda. Yego ntabwo natwe twavuga ko turi abanyamuco cyane, kuko uramutse ugiye kuba umunyamuco ni rouge à lèvres naba ntayisize n'aya maso nari kuba, ariko quand même ntabwo tugomba kubyica byose ngo bishire. Uyu munsi rero nabemereye ko nzababwira uko baca imyeyo. Ntihagire umuntu uza kumbaza ngo imyeyo ni iki, abayizi barayizi. Ubundi ikibyeyi kigira impapuro enye, niko nge nabifashe. Hari izo bita grande lèvre na petite lèvre, izo ngizo nizo nisi impapuro. Ubwo uza kubivuga mu Kinyarwanda muri commentaire muraza kutubwira, naho ntago nababuza, ariko ubwo muri commentaire navuga ko haba hari uri bubisome cyane. Hari n'abantu badashishikarira cyane gusoma, wabyandikaho nta kibazo, ntago rwose ndi bugutangire. Izi mpapuro enye rero iyo ugiye guca imyeyo bigenda biti. Ubwo bizaba ngombwa ko utambategurira n'umuti nkabereka n'ukuntu ubukoze cyangwa se n'ukuntu ubukoreshwa. Izi mpapuro enye, ebyiri ziri inyuma, reka tubigire gutya, ebyiri ziri inyuma, izi ni ebyiri z'inyuma, hanyuma hakaba izindi ebyiri z'imbere. Izi mpapuro rero ebyiri z'imbere nizo zikorwaho iyo baca imyeyo. Iyo baca imyeyo ukurura urupapuro rwa kabiri n'urwa gatatu, urwa kane n'urwa mbere ukazihorera. Bisobanuye iki? Mu kuvuga ngo hano kuri izi mpapuro zacu uko ari enye, hagati yazo hejuru y'izi ngizi ebyiri eshatu, ariko n'ubundi byose biba bisa nkaho bifarimo igikoresho. Ni igikoresho cyangwa se ni umwanya w'ibanga, ni umwe mu myanya y'ibanga cyangwa ni igice kimwe mu bice bigize imyanya y'ibanga y'umugore. Icyo gice rero nicyo navuga ko ni centre d'intérêt cyangwa se ni izingiro rya byose kubijyanye n'ubushake bw'umugore. Ubwo rero no kuvuga ngo uburimo gukurura urya ugakurura, ariko ubwo nyine ugakurura ukongera ugakurura
noneho zikazagenda zigakura zigasumba izi ngizi z'inyuma. Nubwo izi ngizi z'inyuma mu bisanzwe biba bisa naho ari zo nini, ariko birangira izi ngizi arizo izi wakuruye arizo zisumba za zindi z'inyuma, ku buryo umukobwa rwose wabikoze neza udafite umubyibuho, kuko ifite umubyibuho akenshi ntibigaragara, arahagarara ukaba wabasha kubibona bihinguka inyuma. Hanyuma buriya nanone ntabwo ugomba guca, ntabwo ugomba kugira birebire cyane ngo bize kuba ibindi bintu n'andi mazina babyita ntari buvugira ahangaha. Ugomba gukora dutoya turinganiye tuzatuma habaho umunezero, tuzatuma habaho kuba umunyarwandakazi, tuzatuma habaho kutaguma uko wavutse, ariko nyine ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo n'utungutu bakurura. Nababwiraga rero kuri iyi centre d'intérêt akantu uzabona gasa naho kazamura umutwe hejuru y'iyo hejuru y'izi mpapuro ebyiri, ariko n'ubundi n'ibindi byose ngira ngo niho bifashe, ko bijya kumera nk'ibikoze impande eshatu bigafata aho ngaho kuri ako kantu. Aho ngaho rero bifata niyo centre d'intérêt, cyangwa se niba nayita izingiro rya byose mu bijyanye n'urukundo, mu bijyanye no kumva uburyohe, mu bijyanye no kunezerwa ndetse no kugera ku munezero wa burundu, aho benshi bita mu ijuru rya karindwi. Iyi bayita clitoris mu zindi ndimi, mu Kinyarwanda naho birahari, wabimenya cyangwa se wansanga inbox nkabikubwira, ariko ntari ntabivuze hano gutya, ntabwo ururimi rwanjye rwabishobora muzabimbabarire rwose, ntabwo ururimi rwanjye rwabishobora kubivuga, ubwo nyine nuko nguko bimeze. Ahangaha rero kuhita centre d'intérêt cyangwa se kuhita izingiro ry'umunezero, nuko mu by'ukuri ukuntu hari ahantu hakoze haba icyo bita G-spot cyangwa se point G, ni ukuvuga ngo habamo umutsi, uwo mutsi ukagenda ugakomeza. Mu bijyanye na anatomy y'umugore hari aho bihurira n'ubwonko ndetse n'ivugurwa ry'imisemburo imwe n'imwe ituma umugore yishima, ituma umuntu w'igitsina gore yishima. Hanyuma iyo G-spot kuyikoraho cyangwa se kuyikorakora k'umugabo, kuyagaza caresse. Hari n'abashobora kubikoresha ururimi, ibyo bita kunilingus, wenda tuzabigarukaho nabyo, leshe mu Gifaransa, cyangwa se kurigata, biterwa nanone n'ubwizerane abantu bafitanye. Hari n'abagore babikunda cyane, banezerezwa nabyo. Iyi G-spot cyangwa se iyo G-spot ni umwanya nyine wavumbuwe nyuma cyane, ariko iyo G-spot ikaba ari uburyo nyine bavuga ko ariho izingiro rya byose bijyanye n'umunezero. Iyo rero waciye imyeyo, ni ukuvuga ngo uba wafashe bwa bushake buba muri uwo mwanya, ukabusa nk'ubwigize imbere, ugasa nk'ubwigize imbere. Ubwo ngeze ku kamaro ko guca imyeyo, ngeze ku kamaro kabyo, kuko ni uburenganzira bwawe kutabikora, nta n'uwabikunenga. Ni uburenganzira bwawe kumva utabishaka, kuko nta muntu n'umwe ukwiriye guhatirwa ibintu runaka, ariko ni n'uburenganzira bw'ababikunda n'ababishaka kubibonaho amakuru. Ni uburenganzira bwabo kubibonaho amakuru. Aya makuru rero bigenda bite? Ni ukuvuga ngo guca imyeyo, ubwo tugiye ku kamaro kabyo. Uko kuntu nari nkubwiye ko uburyohe cyangwa se uburyoherwe buva muri iyo clitoris cyangwa se muri uwo mwanya w'ibanga usa nkaho ujyana n'amakuru. Ni ukuvuga ngo harimo umutsi, harimo ibikoraniyemo nyine by'uburyo Imana yaremye umugore. Twe twemera ko Imana yaremye n'uburyo Imana yaremye umugore, ikamuha nyine aho hantu, ikahamushyiriraho kugira ngo hazamunezereze, kugira ngo hazamufashe no kunezeza uwo bazabana. Kuko abantu bo batandukanye n'inyamaswa zibikora kugira ngo zororoke, bo babikora mu rwego rwo kwishimisha. Aha hantu rero ni ukuvuga ngo iyo uciye imyeyo, ni ukuvuga ngo
iyo ukuruye izira mpapuro ebyiri nakweretse uba ukoze ku buryo uburyohe n'uburyoherwe ubyigize imbere cyangwa se ubizamura ku kigero cyo hejuru. Bisaba rero yuko habaho consensus cyangwa se consentement hagati y'ubikora n'ubikorerwa, hagati y'umugore n'umugabo bakaba babyumvikanaho. Ari nayo mpamvu njyewe njya mbwira ko hari ababyeyi baza akambwira ati njye mfite umwana w'imyaka 12 ese natangira kumucira imyeyo. Oya rwose waburetse kuko buriya ntabwo uzi niba ashobora kuzahura n'umuntu utabikunda. Ariko hari ikindi wakora, ushobora kumufasha guca imyeyo ho gato. Ko akiri mutoya hari ukuntu biba bishoboka cyane, noneho akaba hagati no hagati, ntabe ari wa wundi wakuruye ibintu birebire byo biti biziriko, ntabe ari na wa wundi umeze uko yavutse, urangaye uko yavutse nkuko babyita igikono. Noneho yazashaka ntabwo ari abantu bose babasha kujya kudetekta ngo hano hantu ngo ndabona hatameze nkuko wavutse. Hagati ni ukuvuga ngo abafite twa tuntu twiza tumufasha kuba ari umunyarwandakazi bidakabije, ariko nanone ntabari kavukire, ntabari uko yavutse nyine. Ubwo nako ngaho tugarutse rero kubijyanye n'akamaro mu by'ukuri umugore waciye imyeyo n'utaraciye imyeyo, reka mbivuge niko kuri, ndabizi hari abo dushobora kutabyumvikanaho. Imyumvire cyangwa se n'ibyumviro, ibyumviro ni ikira sentiments, ibyumviro l'essence, ibyumviro ni sense, essence. Nukuvuga ngo uburyo umugore waciye imyeyo yumva cyangwa se yakira ibyo akorerwa butandukanye n'ibyo utarayiciye. Ariko nanone bikongera bikagaruka nanone kuri ya myumvire yacu nk'abanyarwanda. Umuyapanikazi ntabwo azi ibyo bintu, nyine iyo atabizi ntabwo abizi. Umufaransa-kazi ntabyo azi, umunya-Australia-kazi ntabyo azi. Nyine kuba atabizi ni mu gicuku, ubwo nyine afite ubundi buryo nawe yirwanaho ubwo bushake akabwumva. Ariko umunyarwandakazi wabibwiwe, wabyumviseho, wabibajijweho, wahuye nabyo mu myandikire akabona abantu banditse ngo imyeyo, ntabwo uzamubwira ngo nabeho muri silence total yabyo, ni nkaho donc abeho nk'utarigeze abyumva, ntabwo byamukundira. Hari ibyo yumvise iwabo, hari ibyo yumvise mu muco wabo, hari ibyo umukunzi we yamubajijeho, hari uburyo. Ni ukuvuga ngo kugira ngo azagere kuri cya kintu ni naho haziramo imikorere y'imitekerereze yacu. Ni ukuvuga ngo byose bituruka mu byo twibwira. Umuntu wakuriye wenda tuvuge mu idini cyangwa se mu itorero akaba atarigeze ibyo bintu abibwirwa cyangwa se akanabyangishwa, afite uburyo azitwara butandukanye n'ukundi noneho uri conscient cyangwa se consciente y'ibyo bintu, akaba avuga ati ariko uziko buri impamvu bitarimo kugenda gutya na gutya na gutya hari uko ntabikoze. Urumva uwo nguwo azaba atandukanye n'undi utarigeze abyumvaho namba. Ni ukuvuga rero ngo niba warabyumviseho, niba warabibwiweho, niba umukunzi wabikubazaho, niba ababyeyi bawe barabikomojeho, ko hari n'ababyeyi abaza umwana ati ariko hari ukuntu waba warabigenje gutya na gutya na gutya, akamwongorera. Yamwongorera umwana ati ekagenda ku ishuri ryacu bose bamwe barabikora ariko njyewe nabonye ababikora abaturage. Fine, nawe n'uburenganzira bwawe kumva ko wenda babikora ari abaturage. Ubwo wenda igihe kizagera, ko igihe nicyo kidetermine ibintu byose tunyuramo cyangwa ibyo tujyamo, wenda igihe kizagera nawe wumve ushatse kuba wabikora. Ariko icyo navuga cyo kubijyanye n'akamaro ko guca imyeyo nuko byongera ubushake n'uburyoherwe ku mugore. Hanyuma nyine urumva umugabo nawe ubona ko
uwo barimo gukorana ibyo bintu abyishimiye cyangwa se abyakiriye nawe bikamunezeza. Hanyuma ariko tugaruka no ku bagabo kuko birumvikana ko tuba tuvuga tuti kuko mu byo dukora nabyo bizamo hazamo abantu bazakavuga ati njyewe nansigaye narumbagaye n'ibiki, ariko wakurikirana neza ugasanga nta nubwo ari ukumagara komtere, ahubwo abana n'umukamyi w'ikigwari utazi gukama, utazi gusharirira inka, niba ruguzishari bavuga gute, utazi kuvugira inka ngo abanze n'inka babanza kuzivugira. Buriya impamvu bavugira inka ko navuze gusharirira, sorry ku ijambo navuze nakoresheje gusharirira, ndumva bikoreshwa ku nsina, ariko navuga gutera kubyinirira. Thank you, mvuze ijambo ryiza. Utazi kubyinirira inka, utazi kuzivugira, utazi zishobora no kukwima amata rwose. Ntugire ngo buriya abanyarwanda ntibari bazi ubwenge bari. Hanyuma rero abantu bakuze rwose bakuze, ubwo mvuga hejuru ya 35, kuko iyo tuvuga ibijyanye n'urubyiruko ubwo ni ukuva hejuru ya 30 bavuye mu rubyiruko bazamutse, abenshi baba baramaze no kubyara. Ubundi bino bintu twirinda kubishyiramo imihango cyane n'imiziririzo n'imigenzo, kuko mu by'ukuri nta nihari. Hari ibyo bavugaga kera bakavuga bati buriya guca imyeyo uri umukobwa ukajya mu mihango inshuro zingahe ukazahura n'abahungu utaramara kugwiza barayipfubya. Ntabwo ari byo. Ubu ngubu ntabwo byaguca intege, ushobora kuba waramaze guhura n'umuhungu birumvikana ko watakaje ubusugi, ntabwo byahobwa. Hanyuma uzamutse kuba amaze gushaka ukavuga uti none se njyewe ko ndarana n'umugabo, bajya baza bakabitubaza ko ndarana n'umugabo ubu ngubu rwose nzaca imyeyo bikunde. Nta kibazo rwose, bizakunda pe, bizakunda. Upfa kubyitaho ukamenya gukurikiza amategeko n'amabwiriza tuba twaguhaye. Hari abandi rero noneho b'abamama bose bamaze no kwigira mu kigero gikuru 35 kuzamura, akaza kuvuga ati ngo njyewe nabyakunda ku myaka yanjye, ubu umubiri ntiwakomeye. Oya rwose umubiri ntabwo wakomeye. Uriya umubiri w'umuntu ni plastique. None se kushaka kuba unanutse kubera imibereho ufite, ariko wagira 35 ukarya ibiryo bituma ugenda none ukabyibuha ukaba nyirakigazi, ni ukubera ko umubiri wacu ukomeza gukura aussi longtemps que tugihumeka. Urakura rwose, ntihazagire ugutera ubwanga kubweye yuko navuga ko reka baho ubuhamya. Hari uwo duherutse gufasha ufite imyaka 48, imyaka 48, ubu yabaye umunyarwandakazi. Nibwo yabashije kumenya icyo kintu, yakuze atakimenya. Uwo yari yarashatse mbere ntiyari abizi cyane, biberaho gutyo. Hanyuma kubw'ibyago nyine arapfakara. Hambere rero arashaka, elle a refait sa vie. Ibintu nshyigikira cyane njyewe. Ntabwo nshyigikira ko abagore ngo umugore niba apfaka afite 30 ngo aguma aho ngaho akarera abana otese. Abo ni babandi azatangira kwikabakaba nijoro. Abo ni babandi azagira gutya ugasanga atangiye kugira umuntu baryamana batashyingiranywe, batari kumwe mu rukundo bya buri gihe. Abo ni babandi nyine batangira kurenga ku mategeko n'amabwiriza y'amatorero baba barimo, ugasanga akakubwira ati njyewe ndabikora, ndi umukristo ariko ndanabikora. Burya ahantu burimo kugenda unyuranya, ntabwo mbabwiye ngo ndagenzura ubuzima bwanyu kuko ibyo ngibyo byaba ari ukwivanga, ariko quand même cyane cyane nk'abantu baba bafite ababigiraho, baba bagomba kugira ukuntu batunganya imibanire yabo n'itorero, imibanire yabo nabo babana mu itorero, imibanire yabo n'indangagaciro za Kinyarwanda reka, cyangwa se nanone imibanire yabo nabo ubwabo, kuko ubayeho abantu bose babizi yuko udafite umugabo fine, ni byiza. Ariko unanone saa 8 z'amanywa izuba riva, abandi bagiye mu kazi, bagiye gushakisha, nawe ugiye winjana mu karoge runaka. Kuri iryo zuba rya ruhanga utangiye
bibaho nyine nta kundi byagenda kuko hari icyo bita amaburakindi. Iyo bigizwe amaburakindi biba ari amaburakindi, ariko bibaye byiza cyane jya mbikomozaho wenda abantu bakagira ngo nugushaka kwigira mwiza. Bibaye byiza cyane wagira umuntu uzajya ugukirigita nijoro, akagukirigita cyagiye cyane nijoro, amasaha abandi bose baryamye nyine baruhutse, nawe ukaruhuka byanyakuruhuka. Naho kujya gukora ibintu abandi bari mu kazi, abantu barimo barasudira, hirya barimo baravuza ingoma, abandi barimo barahinga, abandi barimo baratwara mu modoka, urusaku ni rwose, izuba ni ryose. Hanyuma nubivamo rero n'ubundi nugera mu rugo n'ubundi saa 10 z'igitondo uzatangira gukurura amashusho y'ibyo wiriwemo. Nutangira gukurura amashusho y'ibyo wiriwemo usange ni hahandi nyine abantu basaza nabi, ugasanga ushaje, ubwenge butari ku gihe neza, akaziramo ibintu byo kwiba. Abantu rega tujye tubwizanya ukuri, abantu tujye tubwizanya ukuri, niho hatangira kuzamo za Alzheimer, akazamo ibintu byo kwibagirwa, akazamo za Parkinson, donc hari ibintu byinshi. Ntabwo ari ibyo ngibyo byonyine, ariko wibeshya ubwonko bwawe. Ubwonko niba ari ikintu kitabeshywa, kidakwiriye kubeshywa, ni ubwonko. Ni nabyo Bibiliya ivuga ikavuga ngo rinda umutima wawe kurusha ibirindwa byose. Twavugaga rero ku bantu bakuru uko baca imyeyo, wenda tuvuga no ku bijyanye n'imiziririzo abantu benshi bagiye babishyiramo, ariko nababwira ko bwabaga ari uburyo bwo gushishikaza abana b'abakobwa bamenye igihe cyo kubikora mu buryo bwihuse, noneho azajye gushaka yiteguye. Mvuga ni ukwitegura nyine kugira ngo najya mu rugo aho kugira ngo afate umwanya wo guca imyeyo, ahubwo afate umwanya wo kuboha agaseke. Abenshi bararamaga kwa nyirabukwe kwarama, bazajye kumwarura afite icyo amaze gusigira nyirabukwe, niba ari inyegama mu bohera, niba ari umusambi cyangwa niba ari agaseke, niba ari ikibose, niba ari igiseke, niba ari bya bindi byose nyine uzi bakoraga. Uyu munsi ntabwo bigikorwa benshi, ariko hari n'ibigomba gukorwa, abantu bakabaho ubuzima butuma babaho bwite. Ntube ngo uri umunyarwanda hanyuma ariko umuntu akureba ukubonemo ubundi bwoko umuntu atamenye. Uko bikorwa rero ku bantu bari mu myaka yo hejuru, ntabwo ukururira inyuma. Kumwe nababwiye ukurura abana b'abakobwa, aricara agasutama, noneho agacisha amaboko munsi y'amaguru. Amara gucisha amaboko munsi y'amaguru agakururira inyuma, ariko baba bagifite umugongo. Ubwo nibyo bita gukururira nyine inyuma. Ubwo abafite ukuntu asutarara, icyo bita s'accroupir. Ni n'ikibazo gikomeye kubera ko dusigaye tubaho ubuzima butuma umuntu agira imyaka 25 atabasha gusutama no kwikunja. Biriya byose nabyo ni ukuvuga ngo nubwo wenda tuba tugita guca imyeyo cyangwa iki, hazagamo n'iyo gymnastique. Uyu mukobwa akaba ari umuntu ushobora kwicara agapfukama ari gusya, mukanya agasutama ari guca imyeyo, mukanya akicara abumbye amaguru arimo kuboha n'uruhindu. Donc ugasanga umuntu ari souple umubiri wose malgré imyaka. Ugasanga n'umugore imyaka 40 ariko abasha kuba yakora ibintu bitandukanye kubera ko bari bataranarya indyo turimo kurya uyu munsi, zituma ibiro bigenda byiyongera cyane bikaba umurengera. None ugasanga umuntu ahantu hose yarujurije nkuko kwanye nyine ni ibibazo, ariko ça va finir. Je sais et je suis sûr que ça va finir. Umudamu rero cyangwa se umugore ushaka guca imyeyo ariko akaba adafite ubwo buryo bwo kuba yasutarara ngo abikorere inyuma, abikorera imbere nta kibazo. Hanyuma bashyiragamo buriya ntabwo rega guca imyeyo ku bantu bakuru ntabwo ari ibintu bya none, ni ibintu na kera byakorwaga kuko hari uwakuraga ibyo bintu atabizi. Sinayo mpamvu se nyine boherezaga inzoga kwa nyina bakavuga ngo basanze kirangaye, nasanze ari ikirangarizwa. Nuko ko babaga basanze wenda uwo mukobwa ataraganirijwe na nyirasenge, ataraganiriye na bagenzi be bamukuriho gatoya seniors, hanyuma ngo amenye ibyo bintu. Noneho bamushaka yagera mu rugo basanga ibyo bintu atabifite, bakamubwira ngo nuca imyeyo ugayicira inyuma urabukenya umugabo wawe cyangwa se urabukenya abana bawe, noneho agakururira imbere.
ibindi ahandi gukurura imbere byakorwaga cyane nuko buriya n'umugore mukuru wari waraciye imyeyo cyangwa se niba atari mukuru cyane mu rwego rwo gukomeza uwo munezero mu rwego rwo gukomeza kumentoninga icyo kintu hari icyo bita kunanura. Kunanura ni igihe umuntu afite za mpapuro nyine ebyiri nababwiye ariko ukaba ugomba gukomeza, nicyo bita kunanura nyine, ukaba ugomba gukomeza kujya ugakoraho gatoya woroheje umaze nko koga cyangwa se ugiye koga bikagushimisha gukoraho kugira ngo ukomeze umentoninge icyo kintu gikomeze kugira uburebure wagihaye, kuko hari ukuntu iyo umuntu adakomeje kubikora n'ubundi biritera bigasubirayo. Ari naho nahumuriza ababa barabikoze ugasanga umugabo wawe ntabikunda, jya ubyihorera bizageraho bizimere nkaho bisubirayo, nta kibazo. Ntukazajya ujya kubikoraho wongere kubikinisha wongera gutuma bikomeza kugira uburebure bwabyo. Uburebure bwabyo buba maintained iyo ukomeje kugenda ukora icyo bita kunanura. Kunanura rero nabyo bikorerwa imbere, ntabwo bikorerwa inyuma, ntabwo ucisha amaboko munsi y'amaguru, ahubwo bikorera imbere. Waba wicaye, waba uryamye, wabikora uhagaze, byose bigakunda nta kibazo. Cyangombwa nuko tugumya kumenya yuko buri muntu afite uburenganzira. Niba utabikunda ntubikunda, uburenganzira bwawe, ariko reka ababikunda babiboneho amakuru. Ubwo nari mvuze ku bibi byabyo n'ibyiza byabyo. Ibyiza byabyo rero cyane nyine twabivuze, ariko ibibi byabyo ntugakore birebire. Ntugakore birebire cyane, bikoze birebire cyane birakujena. Kuko urabona dusigaye twambara nyine twa twenda tw'imbere, hari n'abambara twitwa string, hari n'igihe umuntu aba ari mu bihe byiza, niko navuga. Iyo umuntu ari mu bihe byiza cyane, ibyo nita ibihe byiza ni ya minsi bita ovulation, ukaba urimo kugira amatembabuzi agenda kuvamo, akomeza agenda kuvamo, cyane cyane nk'abantu badafite abagabo, wenda ashobora kugira amasaha runaka kubera ko ari muri ovulation, agatangira kumva hari ibiri kumusohokamo. Iyo bigusohokamo rero ufite imyeyo miremire birakujena, usanga ntabwo ari byiza, wakwambariraho n'umwenda ukumva birakubangamira. Ni byiza ko ukora dutoya dutuma ingoma zivuzwa zikaryoha zikamera neza, ariko nanone ntukazajya ugira ibintu bigenda bigatuma wumva umeze nkaho uhetse umuzigo cyangwa se utwaye I don't know, nkaho hari ikintu utwaye hagati y'amaguru yawe. No, ukora ibintu byiza biringaniye bitari bya bindi bigenda kuguteza. Nanone hari abagabo bakunda binini cyangwa se birebire, ubwo nyine ni bwa bwitange mba mvuga n'undi gucinye n'ubwitange. Birababaza ku munsi wa mbere twari tubabwiye ku byiza byabyo n'ibibi byabyo, n'impamvu utagomba gukora birebire cyane. Abakunda birebire nabwo nyine bwo muzajya mutereta abagore banyu babemerere gukora birebire, bitewe n'uburyo umufashe, bitewe n'uburyo umwitaho, bitewe n'uburyo umukunda. Ashobora kuvuga ati okay, tu aimes les plus longs, reka nze mbigukorere, kuko imyaka yose waba ufite birashoboka. Hari abantu rero baduhaye ibibazo tubaza bavuga ngo babona ari masturbation. Yes, reka tuvuge ko ari masturbation. Muvande, niba koko guca imyeyo ari masturbation, iteje akaga kurusha inda zitateganyijwe. Niba umukobwa ukiri umukobwa iwabo, niba ashobora gufata ibyo bintu nka masturbation, igihe yumva atekereje ku mukunzi we cyangwa se atekereje ku wundi wenda bagiranye ibihe byiza cyangwa iki, akaba yakora iyo masturbation, utekereza yuko iteje akaga kurusha kuba yatwara inda ababyeyi be bagahangayika barera umwana, bamurerana nawe, bamurerana n'abana be. Reka nkwereka njye igitekerezo cyanjye aho mpagaze, azi Mugwiza, azi Jerry, ntekereza ko je préfère ko umukobwa yikinisha. Ko nawe nigeze mbona kwikinisha byinshi, nta n'uwo nigeze mbona baravuga nyine ngo bitera ingorane, ngo umuntu ashobora gusara, ngo ashobora kuzamo ngo kwibagirwa, ngo ashobora kuzamo ngo sinzi ibindi bintu byinshi bagenda bavuga. Ubushakashatsi bakabushyiraho bakabugaragaza, undi mushakashatsi akaza akavuga ati kwikinisha ni byiza, byakurinda sida, byakurinda gutwara inda.
tujye tworoshya ibintu, tujye dufata ibintu reka ndebera, we have to make things easy. Nta mpamvu yo kugira ngo dukomeze ibintu. Niba wumva ari ukwikinisha wowe bireke, abumva utari ukwikinisha bareke bakora ibyabo. Ikibazo tuza kugira ni umuntu buri gihe uhora yumva yarwanya buri kintu cyose kivuzwe, ukumva abantu niba bavuga ati twebwe twafashe ingingo yo guca imyeyo, undi waraza yisenya kirara senya nyine, ariko niyo wasenya ukagera ntabwo ushobora gusenya ibintu ngo bisenye birangize. Ubirangije ute se we ubirangiza nkandi? Ntabwo wabirangiza. Niyo wagira ute uzaza nyine wivugire, natwe tugira ibyo tuvugaho, wenda tukavuga tuti ibintu twumvikana nabyo ku mpamvu runaka, ariko nta kintu wakora ngo usenye ibintu abantu baba baramaze kubaka mu mitwe yabo. Kuko njyewe njya gufata icyemezo cyo gutekereza ku gufasha abantu guca imyeyo, reka nakakubwira wenda ngasoreze. Abantu b'abahungu bakajya hariya b'abasore cyangwa se ku rubuga cyangwa he, ukumva mu biganiro barimo kuvuga umukobwa waciye imyeyo n'umugore waciye imyeyo, kandi wakwitegereza ukabona ni abasore muri za 20, ukibaza se abo bantu ibingibi babibwiwe n'iki? Wazakurikira neza ugasanga hari abantu babibabwira, hari imbuga babikuraho, hari aho babyumvira, none se uzabisubize inyuma. Afazari aho kugira ngo uvuge ngo urabisenya, sanga ba bantu muri icyo kintu abari naho ubigishiriza, ni naho uzabasanga ukabasha no kubabwira uko kwirinda sida, ukabasha kubabwira uko kwirinda izo nda zitateganyijwe, niba koko babikunda ukabasha kubasobanurira uburyo adakwiriye gukundana n'umukobwa agamije kuhita mutera inda. Arinde mushikiwe, ariko nutangira kuvuga ngo urabirwanya nkande se ko utazi igihe byagiriye. Ni ibintu biba biri aho ngaho. Nk'ubu ngubu bagenda batanga inkuru zitandukanye ngo z'ukuntu byatangiye kugira ngo abagore bacinye. Ayinya ubizi ute? Wabikuye he? Wabibwiwe nande? Ni ikihe gitabo byanditsemo? Byanditse mu gitabo cy'imitima y'Abanyarwanda. Urumva umugabo akareba agahura n'umukobwa cyangwa se umusore agahura n'umukobwa bari kuzashyingiranwa, akamubengera icyo kintu cyonyine. Ariko tujye tunabwizanya ukuri muvandi, niba usanze icyo kintu ataragikoze uramwangira iki? Wakimubwiye mukabwizanya ukuri, mukavuga muti tugiye gushaka mugwiza icyo kintu gikorwe, aho kugira ngo umwange. None se iyo karite yonyine niyo wamushakagaho? Ntiwamusanzemo umutima mwiza? Nta bundi bwiza bw'inyuma se wari warashimye? Keretse niba urwaye ya ndwara y'agahararo, noneho kubera yuko umaze kurebamo ugasanga ibyo washaka gutabibonye, ukumva ugomba kumujugunya. Ariko mureke kubabazanya, ibyo bintu bibabaza Imana, ibyo bintu bizana umuvumo ku butaka bw'u Rwanda, sibyo? Niba usanze icyo kintu ataragikoze wikimuhora, ahubwo kimuganiriza. Abakobwa namwe mbagarukeho, hari abakobwa batagirwa inama, hari abakobwa utabwira. Ashobora guhita abwira umukunzi ati nibyo ngibyo umbwira ntabyo nkoze, noneho uzakora ibyo ushaka. Ese ubwo nubwira uwo muntu mwateganyaga kubana gutyo, ukahita wambara ikote nk'iry'ubugari bwaraye ku isahani, ugahita wambara ikote nka rya rindi ry'akanyamasyo, ese uwo muntu arabona? Ubwo noneho nimugera mu rugo mugatangira kuvuga ku by'umutungo, nimugera mu rugo mugatangira kuvuga ku by'urubyaro, nimugera mu rugo nyoko buka akagira icyo atangira kubaza, wenda nk'uko yamenyereye ko umuhungu wagira ibyo amufasha. Ubwo niba witerera hejuru gutyo ku muntu wumva ko ngo ni fiance wawe, ukamubwira uti we yasheri njyewe rwose ntabwo ibyo bintu nabikora, ukazura umugari ijosi, imitsi y'ijosi igahaguruka. Mugerageze kumvikana. Kandi dore Ikinyarwanda babangwa ntukaburiye mu isiza ntikabonekera mu isakara, kandi ngo uruzakwerera rubanza ubututu. Uriya muhungu ubwira gutyo yaragufiteho umugambi, ugahita umushwishuza gutyo, ahita areba akavuga ati n'ubundi nibyo tuzavugana byose ni ipfabusa. Uyu nguyu azantwikira mu nzu, uyu nguyu azafata cya cyuma yabagishaga inkoko akimbagishe akaguta akajya hanze. Mugerageze mumenye manière, mumenye uburyo mubanamo. Mumaze kumenyerana, murakundana, mumaze kuryamana inshuro utazi umubare, umusanga muri ghetto ye cyangwa se mugira n'ahandi mujya. Ariko niba umukeneyemo ko azakubera umugabo, ca bugufi, tuza, manura baro hasi, shyira baro hasi, utuze, ubanze wumve kwanza ibyo akubwira ni ibiki.
ubanza unabishakaho amakuru. Oya rwose sheri bambwiye ko ibyo bintu ari ukwikinisha. So what? Bakubwiye ko ari ukwikinisha, biterwa n'icyo washyize mu mutwe mbere yo kubikora. Niba wowe utumva ko ari ukwikinisha, wabikora kubw'urukundo mufitanye. Icyo ngicyo cy'igitekerezo kijyanye no kumva kuzika bakabugatangira gutekereza umwawe uri kwikinisha ukikuremo. Niba kandi uri umusore nawe ufite uburyo wabimubwira. We hagiye umukobwa utaracinyeyo nta kintu twavugana. None se ubwirwa n'iki impamvu atayiciye ko ari uko atabimenye? Niba wowe ubiziho kuki utabimuganirizaho aho kugira ngo uhite uciteka? Dufite ikibazo cy'imiryango iri gusenyuka, ariko ubu none ikibazo kinakomeye cyane turibaza, ese imiryango izanubakwa? Imiryango izubakwa kuko urareba ugasanga abasore bari mu birere, abahungu abasore bari mu birere, abakobwa bari mu birere kubarusha. Bizarangira bite? Bizarangira iki gihugu tugisigiye bande? Tuzagisigira abantu birirwa bava muri ghetto bajya mu yindi? Cyangwa tuzagisigira abahungu batemeye gushaka, bashaka kuzajya barya abana, barya buri munsi abana? Ibyo byashoboka. Ntabwo ibyo byakubaka umuryango, ntabwo ibyo byakubaka igihugu, nta nubwo ibyo byakubaka isi. Kuko iyo urebye ritime abantu bariho, kera umuntu yageraga imyaka 25 abyaye kabiri, uwo ni umuhungu. Buriya iyo bakubwira amategeko y'u Rwanda cyangwa se n'ahandi ku isi, yemera imyaka 21, sibyo? Niba yemera imyaka 21 nuko bazi ko hari capacité cyangwa se ubushobozi runaka uzabugezeho mu bijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina, kuko abenshi bemeza yuko ari cyo kintu ngo gihuza abantu. Ibintu nyanshinga hagati tuzavuga ubutaha, tuzavuga mu bindi biganiro. Niba rero kuri 21 umuntu yemerewe gushaka, ukarenza we nukajya 25, ugashyiraho 9 ukagira 30, uri umugabo, urara wenyine. Mu gifaransa baravuga ngo c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Ni mu gucura, ni mu kujya guhonda icyuma ku kindi, ni mu kujya gufata icyuma ukagishyira mu muvuba ukavubata, ni mu gufata icyuma ukagishyira, ni mu gufata inyundo ugahonda ku kindi cyuma, nibwo uzagenda ukabiki ukaba umucuzi. None wowe umaze kurenza imyaka 15 kuri 21, urengejeho 20 ugize 41, urara wenyine. Igihe kirageze ngo kuko wabonye yo kwishyura tenti, wabonye yo kwishyura makote, wabonye yo ugiye gushaka umugore. Fais attention. Ibintu wari wemerewe mu myaka 20 ishize, ibintu wari wemerewe ufite 20, wari wemerewe gukora ufite imyaka 20, ugiye kubikora ufite imyaka 21. Ni ibiki? Kurarana n'umugore buri munsi bishobora kukugora. Icyuma cyose kidakora, icyuma cyose kidakeba kigumugese. Imashini yose idakora izamo huye. Niho twebwe rero tuzira tukavuga ngo turakora detoxification, turakora turakangura imyakura, turakangura ibyo byiyumviro byawe byarasinziriye. Umubiri wawe wabanze kumenyereza yuko utagomba gukora sex, umubiri wawe wamaze kumenyereza yuko ibyo bintu bitagomba kubaho. Ubishaka mu gitondo cya kare, kirabika ukayicecekesha, kirabika ukayicecekesha. Niba rero kibika ukayicecekesha 2 3 umwaka 1 2 3 5, igihe uzakenera yuko kibika bizaba ibibazo. Ngwino udushake, tuganire, tureba ibintu byapfiriye. Niyo mpamvu nyambwira abantu ngo guha umuntu umuti wa masturbation, kwikinisha nyine, guha umuntu umuti wo kurangiza vuba, guha umuntu umuti wo gukora umwanya munini, ntabwo umutima utanga gutyo gusa. Turanaganira, ninjira muri kahise kawe, bimeze bite, byagenze bite. Niyo mpamvu na wundi muntu ujye untangira umuti kugeza uyu munsi, kugeza aho tuvuganira ahangaha. Wenda ingara nimara kugara ikaguka, ibyo bintu bizashoboka naratrainings abandi bantu, ariko kugeza uyu munsi umuti ninjye witangira. Awita umuti n'ibirungo tuvanga. Ubwo nyine nushaka kubyita umuti, kuko ufasha indimu ukayivangamo tangawizi
ugashyiramo ibishyimbo, ugashyira mu bishyimbo cyangwa se ukongera mu mata, ufite icyo ukoze nyine, ni ibirungo tuvanga. Rero wadusanga kuri gare ya Kacyiru, ni iruhande rwa gare. Hari ukuntu turanga tukabivuga hari nabi, ugasanga umuntu yagiye hirya ku mashuri cyangwa se agiye kuri radio, oya, cyangwa umuntu akakuvugisha ageze kuri library, oya, kuri gare ugisohoka muri gare wari ugiye kwerekeza i Remera, reba haruguru y'umuhanda duteganye n'ahantu hepfo hari umutaka wa MTN uri ku gakantine gahari, ariko twe turi haruguru y'umuhanda. Arambwira ngo ucaka karima k'igikoni bakagashaka bakakabura kubera ko izuba ryavuye, vanga murahasanga amashuri imboga. Naho ngaho rero, aho ngaho kuri gare ya Kacyiru ugisohoka muri gare hari inzu ya mbere irimo abantu badoda, wanababaza kwa Mugwiza ni hehe, kwa Jerry ni hehe, kwa muganga Mugwiza ni hehe, babo byose barabivuga. Hanyuma inimero yanjye ni 0788 35 06 6 ni nimero iri no kuri WhatsApp. Twaganiriye uyu munsi ku bintu bijyanye no gucinyeye kugira ngo tubitangeho umucyo ku byo mwari mwatubajije. Reka ubutaha tuzagaruke noneho tuvuga ku bijyanye n'imihango y'abakobwa. Iyi mihango y'abakobwa tuzayivugaho cyane, twinjire noneho kuri menopause, ababyeyi bakuze kuko nabo turabavura, n'abagore bakiri mu gihe cyo kubyara. Hari uburyo tubafasha kuboneza urubyaro mu buryo buri naturel, uburyo bw'umwimerere, ibyo turabikora. Sibye ko wenda byo bititabirwa cyane, ariko buriya wagaragaje ko bikeneye twanabiguhera ubuntu, nta mpamvu yo kubikugurisha kuko ni ibintu bisaba nawe ubwitange bwawe. Ariko iyo tugeze kuri aba babyeyi bakuze, kugira za bouffée de chaleur, kugira menopause précoce, ugasanga umuntu aracura imburagihe, gutangira kumagara ku babyeyi, ugasanga rwose warumagaye ku buryo niba ufite uwo mwashakanye usigaye umutera umugongo. Bagore beza, ababyeyi beza, ntimugatera abagabo banyu imigongo, kuko umutera umugongo ejo akaba yajya bya bindi mwaruhiye, za nka mwaciye, amatungo mworoye, akajya kubitanga ahandi, kandi ntabwo waba wungutse. Bitabujije ko hari ushaka kujyanwa n'ingeso mu bagabo, simbashinjije ingeso, ariko bamwe muri mwebwe, ariko byaba byiza imiryango ibungabunzwe, kuko niba ingo zisenyuka, nta urugo rufite imyaka 25 rubana kugira ngo ujye kubona ubona umwaciye udaciye aha. C'est un scandale. Nakoze yasanye nabyibuka, baribwiriza abantu banjye barabizi. Kora subscribe kuri iyi ngiyi Ingara G Sport TV, ntiwibagirwe rwose. Kora subscribe ukande no kunzogera ihari twinjiri, akantu tuzadushyiraho kajye gahita kakugeraho. Ikindi bisharinge, bikwirakwiza, bibwira inshuti zawe, babwire ko haje umuntu urimo kubabwira ibintu byiza byorora umuco nyarwanda, birera umuco nyarwanda, pana korora, byorora ingeso nziza mu bantu. Ingeso zo bazijya ziba bisigasira umuco mwiza mu bantu, abantu babeho neza. Kandi buriya nkuko natangiye mbibabwira, la maladie mal on fait mal à Dieu, cyangwa se le mal dit quelque chose en nous, le mal dit quelque chose en nous, le mal a dit, nibyo ngibyo, nous avons fait le mal à Dieu, niyo mpamvu turwaragurika. Kandi nanone ce mal parle en nous, le mal dit quelque chose, fait alarme. Ubwo rero reka tugerageze kutarwanya, reka tugerageze kutadiringa n'indwara cyane, ahubwo tugerageze gushyiraho ubuzima, noneho indwara zigende. Sesa aho ngaho. Kora subscribe rero, hanyuma tujye dukomeza tubane gatanu ku kandi. Nge nitwa Mugwiza Jerry,
reka ubutaha tuzagaruke tureba ku bijyanye n'imihango n'uburyo wakwibuza gucura imburagihe n'umubyeyi. Ciao ciao.